tumaze twumve Rurangirwa Louis ubwo yarahawe umwanya ngageze imigabo n'imigambi ye ku nteko rusange ya Ferwafa. Ishingiye ku biteganywa n'amategeko shingiro
amategeko ngenga mikorere amategeko n'amabwiriza agenga amatora ya Ferwafa ndetse n'andi mategeko ya FIFA na CAF bityo abari ku rutonde nakuka bwatangajwe na komisiyon tariki 18 z'ukwa Kamena 2021 bujuje ibisabwa n'amategeko yose yavuzwe haruguru bivuze iki bivuze ko twembe umukandida na liste ye tubiga dukurikije aya mategeko yose navuze haruguru iyo yujuje twebwe tuvuga ko ushobora kwiyamamaza kuri Ferwafa niba hari andi mategeko nubwo yaba ari aya leta kuko twebwe ntabwo ushobora no kwicara leta kubera ko mu mategeko usabwa harimo menshi agendana n'amategeko ya leta ugomba kubanza kubahiriza kuba utarafunzwe kuba utarakatiwe kuba utari byinshi niba rero hari itegeko mu kazi ke ashinzwe yishe abamukuriye muri ako kazi ke bafite ibihano biteganyijwe muri ako kazi akora bagomba bashobora kumugenera cyangwa bazamugenera ariko twebwe tuba twamwemeje nk'umuntu ushobora kwiyamamaza araza kwiyamamaza niba ari ibihano azafatirwa na leta kubera ko yishe akazi ka leta niba ari ibihano azafatirwa ni kampani akoreramo kubera ko iyo kampani itemera ko yiyamamariza mu bindi ikamufatira ibihano nimurebe ariko twebwe mu mabwiriza mu mategeko muri kode muri regulations za Ferwafa nta twasanze nta kibuza abakandida twemeje kwiyamamaza murakoze abasaba rero kandi twarayimanikiye twagushirije barwa ibisobanuro byose nubwo yari yitanze mu gihe cyarengeye kirenze n'amategeko kuko igihe cyo kujurira cyari cyarenze kuko niko twatangiye turamubaza niba ari ubujurire tumubwira ko niba ari ubujurire igihe cyararangiye amasaba rero umukandida BUmwezi Olivier kuza uyu mugabo rero akaba icyaje gusubizwa na komisiyo y'amatora kuko ejo abiransa abantu barikanze muri sale babanza kugira ngo wenda ni ikintu gishyashya ariko mu gusubiza mu busobanuro bwa kamarade abantu babyumvishije avuga ati ibaruwa yawe ku itariki 18 nubwo yaje igihe cyararenze ariko twarayakiriye turayisuzuma turanagusubiza nyuma y'iminsi itatu icyo Ferwafa ireba ni kimwe komisiyo y'amatora nta mategeko muri Ferwafa abuza abo bantu kuba baza kwiyamamaza nk'abayobozi imyanya basanzwe barimo ntibemerera kujya kuyobora amashyirahamwe cyangwa kugaragara muri komite nimba rero hari amategeko bo bishe bazabibazwa n'ubuyobozi bw'aho bakora n'inzego barimo ntago ari aha Ferwafa n'itegeko rihari muri make Ferwafa ikeneye kugira amategeko ayirengera iyo irayafite byose exactly yego so ni ukuvuga ngo iri niba ritarimo ntakiri ishaka aho kuryumvaho ntago ko waba uri meya waba uri gavana kuza mu buyobozi bw'ishyamba ry'umupira w'amaguru mu Rwanda ntago Ferwafa nta mategeko abibuza ntago bibareba nta n'ubwo baba banavuga ko batirengeje amategeko asanzwe ari imbere mu gihugu kuko burya amategeko yose aba ashingiye ku itegeko nshinga ry'aho ngaho aba rero niba hari amakosa bakoze bazabibazwa naho bakora ntago ari aha komisiyo y'amatora ya Ferwafa kuba yababuza kwitoza ikaba rero yaramusubije imubwira iti abari bari kuri liste twarasuzumye rwose kuko akivuga kamarade avuga kino kintu yarakivuze abantu baranikanze muri sale nababwiye ko niwe wa mbere bari bahereyeho ageze imigabo n'imigambi ku nteko rusange ati hari amategeko atarubahirijwe mpagarike kwiyamamaza ntekereza ko wenda bishobora kuba nene interpretation yayo mu buryo bumwe n'ubundi kuko hari amategeko bitewe na institution twese tugenda dushyiraho abari intano ariko burya hari na yacu twese rusange tureba nk'abanyarwanda ayo ngayo niyo usanga muri official gazette niyari muhariye so nkaha ngaha dufite amabwiriza cy'amategeko yacu tugenderaho agomba kuba yuzuzanya na igihugu ndavuga adahabanye nayo yego itegeko nshinga n'itegeko rikuru so igihari rero nuko umuryango wacu nka BNB
ufite icyo ureba ku muntu runaka ushaka kujoininga. So niba udasabye extra kazezi disiere ko wafunzwe amezi atandatu, we ntuve hanze ngo utangire uvuge tuwo muntu ko yafunze atandatu kuki mu muhaya akazi. Twenda ntago tubireba. Ariko ari institution zibireba. Yego. Ni rwo rugiro. So ni ntegereza ko ari cyo we n'umuntu yabisobanura muri ubwo buryo. So kuko Ferwafa ntago ibuze uwo muntu. Nta nubwo iyo byanditse mu ku bya Ferwafa Eric ngira ngo nawe wadufashaho gatunganira David ku bya Ferwafa nta kibazo zifite ariko ku rundi ruhande ntaga amategeko ko yakona no ku munsi ejo numvaga bibaza abatese kuba waba uri mayor kwa waba uri governor ukaza kuyobora komisiyo ntabwo ari kuyobora Ferwafa ntabwo uri muri babandi ba representant legal no legal representative ni babiri ntabwo uri president cyangwa vice president niyo mpamvu abanga bagifite ya peti yo kuba ari abavolontaire ya ni naba volunteer bari cyara volunteers nibafata icyemezo ahubwo kereka baramutse babaye ngo nabakozi yego umukozi uri contracted uhemaga ufite ke social ufite buri kintu kuko na samari iri mu bintu bibiri kuri iyi gahunda icyambere nuko nkuko bwana Adolphe Camarade yabisobanuye nabwo ari ishu yari batunguye ku munsi w'ejo niho hantu nahise mvuga bya kuko wabonaga muri sara ari ikintu giciye yanapresije ni tariki adepoza candidature apresiza ko yanabimentioninze tinyamara ariko ku rundi ruhande duhanganye hari abantu kubera itegeko niri batakagombye kuba babaritswa kuri list ya biyamamaza yego yagize neza kubimentioninga ariko none ku rundi ruhande nabo bagize neza baranamusubiza bantu mwereka n'impamvu nta mbogamizi zihari yuko bataba bari kuri list. Kwanza icyo ngicyo tukemeranye ntago ari bishyashya byagaragaye muri sare. Yego. Byari bishyashya kuri bamwe ariko hagati ya Ruwi na komisiyo ntago byari bishya. Icya kabiri. Biragaragara ko nanone mu busobanuro bwimbitse bwana Adolphe Camarade yatanze nunga mu rya David avuga. Ubundi aha bari cyo bita reglement d'ordre intérieur. Amategeko ariba ikigo binafsi bwacu ariko ntako kameme atandukira nibiri hanze y'ikigo bijyanye n'amategeko ashingiye ku gihugu yego ariko still iyo reglement d'ordre d'intérieur kwanze igomba kuba nanone iruhahirizwa kuko ikigo kigira imikorere yacyo so federation nayo ifite amategeko ayigenga mu mikorere yayo kuko ni institution iri independent nayo bwisanzure mu mikorere muri ubwo bwisanzure rero bo ntabwo bakumira ku muntu yaza turutse muri izo institution yego ariko nanone ntwirengagize nanone ku izo institution abaturukamo nanone ntabwo ari abantu baza gutanga izo candidature nabo institution zabo zitabizi ari nacyo twashingiraho yego ahubwo institution zabo ziba zabahaye uburenganzira bwo kujya kuri liste nabwo zifite ibyo zishingiraho jari kuri icyo kintu eske institution kuko byanze bikunze niba uri mayor governor arabizi liste niyo mpamvu zatangajwe imbere zikajya hagaragara so ibintu ni bibiri ni uruhande rw'akarere urugero ni uruhande rwa federation so kuri federation iri burebe bwana Richard yibaze neza koko niba ari buyikorere inshingano zayo by'umwihariko Olivier wamugira icyizere siko bimeze CD noneho rero ku rundi ruhande governor n'abandi n'abayoboye mu ntara yabavuye ati uyu muntu aho umwanya we ntari butakarira akajya kuba muri biriya dore ko hari itegeko sinzi niba ubyumva yasohotse so iyo balance igomba kubihari so iyo bishoboka uwo musada wa utanga n'ahandi cyane cyane ko tukiri kuri titre ya volontaire ya nyine yindi y'abantu ba volontaire nge ntekereza ko wenda anyway ruri yarafite point ariko niba federation idafite ikibivugaho na no nuko nuri yategeko atanarisomye neza ubundi ndibwaga risohoka ryasohotse ku gihe wabonaga ba mayor bari mu buyobozi bwa club usanga bari nibo ba represent ba club ugasanga ni impungenge leta isho kugira ngo bati aho imirimo ufushinzwe exactly uraza kuyifatanya niyo mirimo yindi kuko nk'iri tegeko rivuga ubuyobozi bwa club kwicara mu buyobozi kuko nk'uyu Richard ntagafata icyemezo muri Ferwafa ni muri komisiyo ariko bano bwa ni kuri Louis ashobora kugira iyo mpungenge kuko ari no muri Escom cyaragire azaba representative muri Escom kuri contra David yavuze
kameme umukomiseri ntabwo n'umukontraktor gusa kurundi rwanda nanone muri iyo komisiyo ye muri komisiyo ye hari abakozi bari sinzi ko wabyanga kunyimbyimba no nibyo ngibyo rero gusa byarangiye bavuze bati nta tegeko ryishwe bo Louis ntigeze yivuguruza avuga ati wenda ndi bukomeze mangane ibyo mbizi ku bayobozi benshi usanga ari aba board of governors mu zindi company nyinshi birahari ya birangira rero ruwa kwima candidature bivuze par exemple kuri board of governors ntabwo ari abakozi bahora ari abakozi bahora basa juste for purpose aba nabe rigakereka ubundi yo byakomeye ubundi manza komite executive ya Ferwafa nubwo buri kwezi banza itageza no kunshura ebyiri iteranamo gusa indirectement Louis hari message yatanze kuri new escom message yatanze indirectement byanga bikunda mu nshingano mwiyemeje gukora uri meya uri ruteni kanari bavuze cyangwa usurundi wese waje gusayidira ruteni n'igiswahili ruteni kanari ruteni kanari nabyumvishije so byanga bikunda bitewe n'akazi gahari federasiyo ifite aka kanya bitewe n'urwego turi wenda uri bugaruke kameme hari umwanya mwinshi hari umwanya wagombye gutanga hari umusada koko wagombye gutanga koko aho rero niho rya tegeko ryasohotse mu gazeti riza rivuga yegerageza kubakumira ufite umwanya ufite mu nzego za leta uraza kwifatanya n'ibyo wagiyemo buretse no kunareba n'umwanya wa volontaire ya David yavuze cyitwe volontaire ugomba kuba committed ariko ereko zari siri byose birasubira kuri federasiyo iyo myanya ukomeje kuyemerera ko yaba volontaire cyane siko biteye so uranshaka ho umwanya wanje mwinshi urabyumva ariko mu byukuri nta salaire iri permanent ihari muri make nta kinzindura buri munsi aho azaza arangije ibyo akareye murabyumva so biraza kurangira n'ubundi mpagarariye iyo komisiyo ariko buri ikingenzi nyuma na muri zo komisiyo kizaziha imbaraga cyane simbibonamo n'uwo mukomiseri kuko nayo bwe mbere na mbere hari ubuzima bwe bwa mbere buri ahantu runaka siko biteye ahubwo za mbaraga ziri muri ya komisiyo ye baba kozi bari mu hariya ndane bamufasha kugera nibo bantu bari bakwiye kuba banakomeye cyane kurushaho kabisa nibyo ngibyo rero reka tuze noneho twumve nize imana mugabo Olivier ni wari usigaye ari candidat inike twagerageje kugenda twegeranya amajwi ariko sikura byari bimeze kukanya kuko abanyamuryango barangije babona bamwe hajemo akantu baravuga gutya na gutya n'ibiki wafashe ijambo bahaye ijambo akabaza n'uhagarariye gasogi president Kenny Salamubaza ati se bivuze yuko uhagaritse kwiyamamaza ukwiyemo candidature ruwaravuga ati ngiye ubwo ngubwo ndabihagaritse